Basta essere di te, via Grimana, ma Cristo va avanti me, o tu ma come essere di te, non qui dice, qui ora in bagani di mana, non qui tagatifus. Vici di tambo c'è messa, lui va cane mutagatifu. Nibwo umwepiskopi yakikijwe n'abapadiri n'abadiakoni aho umugisha amavuta matagatifu abasaseredoti bakoresha mu butumwa bwabo ngo gutagatifuza imbaga y'Imana. Nyuma y'uko umuntu abyongera ngo tuzirikane gukwitagatifuza no gutagatifuza imbaga y'Imana. Nyuma y'uko umuntu yitandukanyije n'Imana akanga kumvira, akanga gukurikiza iby'Imana imusaba, umuntu wari umuziranenge asabana n'Imana muri paradizo yaguye mu cyaha cy'inkomoko, arandavura, arahindana, yumva ateye isoni, asigaye ari ubusa nta gaciro afite, yambaye ubusa. Imana yaza aho kumusanganira yishimye nk'uko yasanganiraga Imana mbere mu busitani bwa Edeni, akajya kwihisha agahunga kuko yavugaga ati nambaye ubusa, mfite isoni zo kuza ahagaragara. Imana mu rukundo rwayo n'impuhwe itangira umugambi wayo wo kumwondora, kumusukura ubwandu bw'icyaha no kumutagatifuza ngo ya shusho y'Imana yifitemo ishobore gusiburwa, irabagirane, ashobore guseruka mu ntore n'abatoni b'Imana. Amavuta matagatifu rero ahabwa ububasha bwo gutagatifuza abantu uhereye ku mavuta y'abigishwa baba bakiri mu nzira yo kuba abakristu, mu nzira yo kubatizwa. Aya mavuta y'abigishwa akabamururaho roho mbi, akabakomeza kugira ngo bashobore kwiyaka se kibi n'ibyaha abashoramo, gutyo bashobore gutagatifuzwa n'amazi ya batisimu n'amavuta matagatifu ya Krisima babatizwa. Amavuta y'abarwayi nayo akomeza abarwayi mu bubabare ngo batiheba se kibi, akabafatirana mu bubabare bwabo ngo bihebe batera Imana umugongo babe bahemuka, kuko mu bubabare umuntu aba ashobora guhemuka. Mpemuke ndamuke, mu bubabare bwabo mu burwayi akabakomeza, akabafasha kandi akabakiza ku mutima no ku mubiri, akabatagatifuza mu bubabare bwa Kristo n'urukundo rwe ngo bahore bamurangamiye ba amizero yabo ari muri Kristo nawe wababaye mu bubabare buruta n'ubwabo. Amavuta ya Krisima ari nayo mavuta makuru akoreshwa mu gutagatifuza abantu muri batisimu bavuka mu buzima bw'Imana. Amavuta asigwa abasaseredoti mu nzego zose, abadiakoni, abapadiri n'abepiskopi. Amavuta akoreshwa no gutagatifuza ibintu bitagatifu, kiliziya, alitari, tabernakulo. Mu gutagatifuza umuntu rero aya mavuta asigwa umubiri,
akawutagatifuza ariko akanatagatifuza roho y'umuntu uyasizwe ibi rero bikaba bishimangira ukwemera kwacu k'umuntu ari umwe ugizwe n'umubiri na roho ibikorerwa umubiri bikagera kuri roho yasukurwa ku mubiri bigamije no gusukura roho sakramento rimo inema itagatifuza na roho mbese itagatifuza umuntu wese kuko umuntu agizwe n'umubiri na roho akaba atandukanye n'Imana yo ni roho nsa cyangwa n'abamarayika nkuko umuntu acumura akoresheje umubiri bikanduza na roho ye roho ikaba itavuga uti umubiri ni akazi kawe ibyo wakoze ahubwo nayo ikabibazwa kuko ari umuntu umwe akaba umunyabyaha ku mubiri no kuri roho ni nako mu gukira ibyaha no gutagatifuzwa bihera ku mubiri bikorerwa ku mubiri usigwa amavuta matagatifu ariko bikagera no kuri roho igatagatifuzwa n'amavuta asizwe ku mubiri kuko umuntu ari umwe kandi no mwizuka umubiri we ukazazuka n'ikuzo bavandimwe rero muri iki gihe hani wacu tubona ukuntu abantu bafite inyota y'umukiro w'Imana abantu bitabira umukiro w'Imana bahora bashakashaka Imana ku buryo abaseseridoti bidusaba gukora cyane ukwitanga tutizigama kugira ngo dushobore kubakira no kubafasha tubayobora ku Mana no kubatagatifuza biradusaba rero no gukomeza gushinga za paruwase no kubaka za kiliziya aho bashobora gusengera no kwitagatifuza kiliziya twubatse imaze kabiri bitangira kuba ntoya nk'uko mubibona iratubabazayo tudashobora gukwirwamo twese ariyo mpamvu turi muri gahunda zo kubaka kiliziya nini katedrali nini turacyagowe ni turacyarwana no ku n'inyigo yakemura ikibazo cy'umubare munini wabifuza gusenga ariko tukaba tudashobora kubakirira muri za kiliziya zacu ubu ngubu uko zimeze kiliziya yamara kabiri igatangira kuzura ikaba ntoya bigasaba kwagura cyangwa se kugira ahandi twubaka tugashinga indi paruwasi ibi ni ibintu tugomba gushimira Imana ni ibimenyetso by'igihe Imana itwereka bime twita le signe du temps signs of the time Roho Mutagatifu atwereka kabari yo mpamvu rero ba sacerdoti aya magambo twumvise y'umuhanuzi Izayi ari nawe Yesu Kristo ubwe yatangaje i Nazareti atangiye ubutumwa ku buryo bw'umwihariko muri iki gihe cyacu ni twebwe abwirwa agira ati umwuka w'Uhoraho urantwikiriye kuko Uhoraho yantoye akansiga amavuta yanyohereje gushyira abakene inkuru nziza kwamamaza umwaka w'impuhwe z'Uhoraho yantumye guhumuriza abari mu cyunamo bose umusaseridoti wasizwe amavuta Yesu Kristo yadusangije ku butorwe bwe asigwa amavuta aduhamagarira kukwamamaza impuhwe z'Imana guhumuriza
abashavuye abihebye abababaye bari mu cunamo bose no kubaremamo icyizere ko batari bonyine duhamagarirwa rero gutagatifuza imbaga y'Imana ishakashaka Imana n'umukiro wayo kubahumuriza no kuba ukwizera muri Yesu Kristo mukanya turasubira mu masezerano yacu twagiranye n'Imana imbere y'umwepiskopi y'umunsi dusigwa amavuta matagatifu y'ubutorwe namwe abakristu dusabire musabire abasaseridoti no kubafasha kuba indahemuka mu masezerano yabo n'Imana mu butumwa bwabo dusezerana gukomera kuri Kristu nk'amashami y'umuzabibu kugira ngo ubuzima bwa Kristu ubuzima bwe butagatifu budusakaremo gutyo tubeho kubwe mu butagatifu no kwera imbuto ntagatifu gutyo dushobore gutagatifuza nabo adutumaho ngo tubatagatifuze ibyo se rero Yohani intumwa uko yabihishuriwe akanabidusangiza tubikesha Kristo dukunda nkuko twumvise mu isomo rya kabiri agira ati koko Kristo aradukunda yadukijije ibyaha akoresheje amaraso ye maze yatugira ihanga rya cyami n'abahereza bitambo kugira ngo dukorere Imana se naharirwe rero ikuzo n'ububasha ukubiye bihora bisimburana iteka koko Kristo aradukunda iniyo nkuru nziza dutumwa kugeza ku mbaga y'Imana no kuyihumuriza ko Kristo wemeye kutwitangira dukunda kandi ashaka kudukiza ngo tumurangamire abari we twizera atuyobore gutyo ashobore kutugeza mu nzira y'umukiro bavandimwe rero tumusabe imbaraga zo gukomeza kumubera amaboko akoresha gutagatifuza imbaga y'Imana nyagasani Yesu nabane namwe nyuma y'inyigisho nziza duhawe n'umwepiskopi wacu umwanya tugezemo ni wa wundi abasaseridoti basubiramo amasezerano yabo barahaguruka rero aho bari hari n'urupapuro bafite rubafasha gukurikira no gukora neza uwo muhango hanyuma umwepiskopi wacu akomeze autuyoboremo Imagine the world, what's the best to be seen there?
Muri wa mwanya mwiza